subwo urusengero tuba twapfushije se ntabwo tuba twapfushije twaje hano kubwo umugambi w'Imana ntabwo twaje dufite inyungu nta nyungu dufitemo nese reba nkubu kwari kwarapanze uko nituva kubatizwa tuzaza hano tukiyakira ubundi tukakandagira satani none dore tukwicaye hanze none si ibi bintu koko Aba ni abakristo basengera mu itorero ry'iriba ry'igikiriro ngo bari biyemeje gukandagira satani ubwo bavaga kubatizwa gusa bagakomereza ku rusengero rwa Maranata ruherereye igikondo bavuga ko bagiye kwakirwa ndetse bakaba banakomeza amasengesho yabo bakajya gusengera kuri uru rusengero rwa Maranata aho barukodesha ngo bamara kwinjiramo bagahita babasohora ikubagaho Aba ni bamwe mu bakristo baganiriye na BTN TV ngo no kuvuga ngo twegwe twari tuvuye mu mubatizo ko nange ndi mubari bagiye kubatizwa tugeze aho twagombaga kugusengera mu rusengero dusanga rurafunze ese reba nkubu kwari kwarapanze uko nituva kubatizwa tuzaza hano tukiyakira ubundi tukakandagira satani none dore tukwicaye hanze none si ibi bintu koko urumva ni ibintu byiza kwebwe twaje dufite ibirori byo kuvuga ngo dufite n'abanyamubatizo twumva ko mbese ari umunsi udasanzwe ariko twebwe twatunguwe no kubona badusohoye nanjye nabivuze mu mutima ndavuga ntese ko ari abantu batwakiriye nk'abasenga ubu batwereye imbuto batugaragarije agakiza ko basenga benshi mu bantu banabatijwe uruhu uyu munsi baje kuruhuka kuko benshi harimo indaya ariko tubabazwa n'ukuntu twinjira mu nzu y'Imana barangiza rega ntagara uyu munsi gusa si uyu munsi gusa nge hari igihe cyageze nibaze se aba bantu basenga Imana ntibasenga Imana basenga iki ntushobora gutera haleluya ntushobora guhimbaza subwo urusengero tuba twapfushije se ntabwo tuba twapfushije mu by'ukuri dukubiswe n'inkuba niko umuntu yabyita kubera ko uyu munsi wari umunsi tuziranyeho n'abayobozi ba hano wari umunsi twateguye kuva kera njyewe wigishije abakristu maze kubigisha uyu munsi wari umunsi w'umubatizo ndetse twarangiza kubatiza tukaza hano mu rusengero guhimbaza imana no kwakira abakristo basi ntama nshya dutunguwe rero turi muri parikingi tuza hano hari isaha ya saa tatu kumva telefoni batelefona mugenzi wanjye dukorana umurimo ahubwo numvise ari akahenyumirwa ikintu kimurakaje ndavuga inzu se bigenze bite ariko atubwiye turumiwe ubundi niba baragize n'ikibazo cyangwa hari gahunda bari bafite bari baratubwiye nibura habura nk'icyumweru ibyo birumvikana ariko kuri uwo munsi abakristu baje gusenga tuvuye kubatiza bakavuga ngo ntago turi bwinjire mu rusengero bari burufunge ni ibintu tudashobora kwihanganira ubundi ni nako bimeze ubundi hano hahora hakinguye ariko uyu munsi bahafunze nyine bahafunze kugira ngo tudasenga ariko ubundi inzu y'Imana ihora ikinguye ntago igomba gufungwa ariko ubwo turaza kumenya wenda impamvu bafunze natwe byaturenze ntabwo tubyumva uwa Maria Odette pasiteri w'itorero ry'iriba ry'igikiriro nawe yatangarije BTN TV ko yatunguwe no kubona bamusohora mu rusengero kandi ngo bari bagifitanye amasezerano y'uko uru rusengero bazajya bakomeza kurukoresha ni ukuvuga ngo twazindutse tujya kubatiriza kuri Cercle Sportif mu gitondo saa moya zuzuye twari dutangiye kubatiza abanyamubatizo bacu ahangaha kuri Maranata turahakodesha bari babizi neza ko uyu munsi turi bubatize kubera ko bafite Yorudani bari bazi ko turi bubatirize muri Yorudani yabo ariko kubera ko twarebye ko muri Yorudani yabo atari ngombwa duhitamo ahandi tujya kubatiriza birangira rero tuje ku rusengero mu masaa tatu n'igice bampamagaye barambwira ngo ntabwo twinjira mu rusengero rwabo ubwo ndababaza impamvu tutinjiramo barambwira ngo representant afitemo inama ngo bagiye gukoreramo bakinze ndababwaza ese mwakinze kubera iyihe mpamvu niba mwari mufite gahunda yanyu kuki mutanteguje ku bantu dufitanye amasezerano ko kimushobora kumubwira saa tatu n'igice muzi ko abanyamubatizo tugiye kubakira mu rusengero n'abari bwakirwe mukaba mubikoze gutyo nuko nguko muhageze namwe musanga urusengero rurakinze abakristo bari hanze abatizwa bari hanze mbese abakristo bose bari mu gihirahiro
Jean Baptiste Kajuja umuyobozi mukuru w'itorero rya Maranata utifuje ko tumufata amajwi cyangwa se amashusho yatangarije BTN TV ko uyu mupasteri witwa wa Maria Odette nta masezerano n'amato bafitanye yo kuba bakodesha uru rusengero ngo ahubwo icyo bafite ari urupapuro rwasabaga iri torero rya Maranata kuba babakira nk'abakristo babo nyuma yuko aba bakristo kandi bari bamaze kuba babatizwa gusa bakabasohora muri uru rusengero rwa Maranata babashushubikanya ikorari yari kuririmba yahisemo kujya imbere y'uru rusengero aho bari bafunze batera indirimbo wumva ko irimo akantu kameze nk'inyuro bagira bati Sawuli ntiyabuza Dawidi kuririmba Aba bakristo kandi bakomeza kuvuga ko niba umuntu yemera Imana koko atagakwiye kuba yahemuka mwene aka kageni ku buryo yasohora abantu mu rusengero uyu mupasiteri w'uru rusengero we avuga ko aba bantu ngo badahuje imyemerere ngo bityo rero nta mpamvu yo kuza gusengera muri uru rusengero rwa Maranata yese ashimangira ko aba uyu mupasiteri ndetse n'abakristo be bahise babaca muri iri torero rya Maranata Yendi Jeremy Iradukunda Iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Aba ni bamwe mu babyeyi bafite abana bafite ubumuga gusa bavuga ko bamwe mu bagabo babonye babyaye abana bafite ubumuga bahita babatererana ngo bakanababwira amagambo abasesereza ndetse abagabo ngo nibatinye no kubabwira ko ngo mu miryango yabo ngo batajya havukamo abana bameze gutyo. Rimwe na rimwe ndetse abagabo bagahitamo gutana abana aba badamu bagasigara babarera bonyine ku kijyanye n'uko hagaragara abagabo wenda batafasha cyane cyangwa se batitabira kuba bajyana n'ababyeyi n'abadamu babo kugira ngo bafashe babana mu bibazo baba bafite mu bigaragara icyo kibazo cyakirimo ko kera ntabwo babyumvaga abenshi bahitaga abana batagatandukana n'umuryango w'akawuta ibi bintu byo gufasha abagabo kumva ko ari inshingano gufatanya n'abadamu babo ni amakimbirane mu miryango yego no umugabo waratera inda akabyara tukabyara ariko umugore ararera aba hafi ya wa mwana cyane kurusha umugabo ntabwo mbishigiki ubundi umwana afite uburenganzira ku babyeyi bombi yaba umwana muzima yaba umwana ufite ubumuga afite uburenganzira ku babyeyi bombi ngo rero njye ntabwo mbishigikiye kuba umuntu w'umupapa abonye ko ikibazo kije mu rugo akagihunga kandi bagomba kuba bagifatanya ngo famiye y'umugabo yaroze umwana cyangwa famiye y'umugore yaroze umwana bifite abo bana batereranywe n'ababyeyi babagabo Aba babyeyi kandi bagomeza basaba ko ngo hakorwa ubukangurambaga bwihariye bakigisha abagabo bakababwira ko umwana wese ari nk'undi Ngo icyo twifuza ubufasha ndasaba ubukangurambaga ku bapapa ndasaba ubukangurambaga cyane bwimitse ku bapapa nta kindi ni ukurushaho gukangurira abantu ni ukurushaho kuganira ni ukurushaho kubwira abantu ko bakwiriye kubyiyumvamo bagafasha ababyeyi bagafasha abagabo bakabiganira mu nama z'utugari zijya ziba mu tugoroba tw'ababyeyi bakabiganiraho bagahora bibukiranye umugabo nawe uvuga ko afite abana babiri bafite ubumuga nawe ngo mbere yari yarabataye gusa ngo aza kwitekerezaho asanga ngo ibyo yakoze ari amakosa ngubu akaba ari nawe wita kuri abo bana kuruta umudamu jewe mfite abana babiri mfite ubumuga ariko uburyo natinyutse kubyinjiramo natekereje nk'umunyarwanda ndavuga nibyo byose ntabwo ikibazo ndi bugiharira umudamu kuko umwana si we yavanye iwabo ni umwana twabyaranye kandi nanareba nsanga byanze bikunze kugira ngo icyo kibazo gikemuke ari uko mbigiramo uruhare na mama we akabigiramo uruhare bituma rero ntinyuka ikibazo kitari cyakemuka haziraho n'ikindi mbasha kubyakira kuko mu by'ukuri uri umunyarwanda ufite umutima ntabwo ushobora gufata abana ngo ubatere umugore ngo ubukemuye ikibazo nk'umugabo ndavuga ni reka ikibazo nanakikurikiranye ku buryo ubuhamya natanga bunagaragara nagerageje no kubwira umudamu ndavuga ni jyewe reka mbyikurikiranire n'abo bana kwa muganga njye mbijyanire
Ndayisaba Emmanuel umunyamabanga nshingwabikorwa w'inama y'abafite ubumuga mu Rwanda we yatangarije BTN TV ko icyo kibazo bakizi gusa nk'ubuyobozi bubareberera bukomeza kugenda bukora ubukangurambaga kugira ngo barebe ko iki kibazo cy'abagabo bata abagore kubera ko ngo babyaye abana bafite ubumuga cyazacika burundu. Aha hari ku murongo wa telefone. Ngira ngo rero uko tugenda twigisha umuryango nyarwanda tubasobanurira ndetse n'abo bana akenshi bashakirwa ubufasha buryo bwo kubitaho ibyo bigenda bigabanuka cyane. Ukwereka ababyeyi yuko umwana ufite ubumuga mu gihe avutse atari imperuka kuri bo aza kubigisha kugira ngo babone ko kuba umwana yavukana ubumuga atari kuvuga ko ntacyo azimaga cyangwa amarira umuryango we cyangwa n'igihugu rusange. Ikinyuze ni uko babona yuko leta yashyizemo imbaraga igatanga umurongo uburyo abana bagomba kwitabwaho.